tujumba nazanye mbuze aho nutekera ariko se wibye imyaka ikabiri my mother umeze gute gukomananya ariko se aka kanya ugiye Kigali koko ugeze no kunyita mata undi mata koko uhize uhindura amazina koko mwana wa yego kumananya ariko se aka kanya ugiye Kigali koko ugeze no kunyita mata undi mata koko uhize uhindura amazina koko mwana wa nago mother bisobanura mama nabyo nago ari kuvuga mata this way mama Mwana we darushe dacoye wala koko agenda hari Kigali kumuyongo ndakunze imirimo koko mubyara nkaho yancunguye narangiza yifatira inzira za Kigali agenda hereyo ubu se yakanguye ku murimo indobo mvuye kuhira ututujumba se nakwiye kuba njyanye n'amazi kugira ngo nyine mvireyo rimwe uzi kwisiga ukisanga ko ntabwo biba byoroshye biba ari ibibazo ko se abo baturage se hari n'utujumba batetse basi ngo bakoreremo we nta mukobwa wanjye aragenda akagumayo umuhungu wanjye ubona ngo n'udufaranga nagashirishijemo umuhinzi adufate atujyane ngo nawe agiye kwangariza mu mujyi koko abana b'ubu nabo ubona ngo agende bose bagenda bagumayo baherayo za impande nazo byose bigenda bifatira rimwe mbonye impande bisa neza nasize ntakinze koko nari mfubye nasize ubu ntibari kunyiba koko ariko mana gusaza n'ugusahurwa mana we nasize ntakinze umukozi nawe se ibyo asigaye ntekera sigaye muha amafaranga ngo ateke aho kugira ngo ateke ahubwo amafaranga akayimirira akajya kuntekera ibiryo bitagira epfo na ruguru ibaze nasizemo akabenzi kose yakamaze ibintu byose amakara ni ugushyira mu cyumweru kimwe ibindi byose arahirika ibindi araturagura hasi ariko mana twose reka mfe kurya ariko numva nanjye nzara ngeze habi ariko se nta mukecuru maze n'imyaka 10 ntajya kureba ariko ajya amenya ko ubuzima nta ni Kigali buba bugoye ngaho abakozi ngaho amazi ngaho umuriro ngaho tuwarete kubona nshaka kwituma ndi Nyabugogo nkakubwa ngezeyo kuko ntajyayo bakanca na senkani ngo nako ngo yarurenga ngo kunyara ni senkani ngo kwituma nija agasafuriya umuturage aherutse kumpasanze bamuhaye koko ariko ngira ibibazo by'abana ngira n'ibibazo by'abajura ibibazo by'abana n'ibibazo by'abajura ubusa tutujumba narinzanye ngo ntuteke nturye ndabaho ndadutekera mu ndobo ndabaho abana mwana we abana b'ubu nabo ubona ngo bagende bibagirwe n'udufaranga nakaguzamo indi safuriya cyagiharahundi cy'igihungu ngo ni cyarutwe kidufate ngo nacyo kigiye za mu mujyi gahinda reka ndyame nyine ndyame n'inzara n'iki wenda n'ipfira nyine ntabwo icyo ni ikisa kiri kunkira igitabaye byose siko mbibona ahora nyuranga amafaranga ngo turayabona nibyo turayabona ariko natwe tugira byinshi biyatwara nkeneye kurya nkeneye kwambara nkeneye inkweto nkeneye akenda keza nkeneye kuba ahantu heza nkeneye umukozi ibyo byose ni ukwishyurwa
koko abana kwiga byose ibyo byose ni amafaranga, umugabo nawe ntabwo aho yakoze bari kumuhemba. None nanjye nk'ubu kwezi kugeze hagati, none ejo bundi bampamagara ngo bamwibye. Mana yanjye sinzi rwose ubuzima bw'i Kigali buragoye, ariko mama we yicara azi ko mbayeho neza. Icya mbere ry'ibyo bijumba sinabirya kabiri, iyo myumbati sinabishobora, nibyo bigura make n'ahangaha. Mba nkeneye ako kanyama, nkashyiraho agasosi, nkarya agafiriti, nkarya akanyama, nanjye nkagira ubuzima bwiza buzira umuze. Koko erega nanjye mba muzirikana, nubwo maze iriya myaka yose najyayo, ariko ku mutima ndamuzirikana, ku musaha koko. Yewe reka madamu uhamagara numva uko ameze. Hashize n'igihe kinini rwose ndumva mukumbuye tutanavugana rwose, muhamagara. Ibikondorero byo yego ko mana cyagiye kiri kuvindura se, si ibintu ninde wabikoze we, bivuga ngo tuyabyanjye se bihise bisona se hari aho unyuca umukobwa kimpamagaye we ya mana we, reka mpe kukitaba. N'igihe kinini rwose ndumva mukumbuye tutanavugana rwose, muhamagara. Halo umeze gute mwana wa Mada? Yego ko mana njye, ariko si aka kanya ugiye i Kigali koko ugeze no kunyita amata. Undi mata koko uhise uhindura amazina koko mwana wa. Byihorera ubu ngubu mvuye mu gishanga. Sanze agasafuriya bagatwaye ka kandi njya ncumbisha ubugari nubwo kari karavunitse, nako nsanze bakibye. Ntabwo maza bisobanura mama nabyo, ntabwo ari kuvuga amata this way mama. Erega nanjye buramba nkukumbuye rwose, ku bakwibye. sorry ndumva inkora yari imfashe. Ku bakwibye se? Kuko mama. Okay, ihangane, ariko disi ntukarakare. Saba abantu baje, wasize udakinze se? Koko we uzi ko ushaje, ariko imyaka 10 ishize ubu n'imyanya ntiyanaje koko. Mwana wa uretse mbanza n'icinda we yo irandumye, yinjiye mu biburangutiya ye baba we, yinjiye mu biburangutiya mbuze uko nyica ye baba we. Ariko se sinkibona n'umesera imirimo iba yantwaye, ngaho kuhira, ngaho gukura ibijumba, ngaho yahene mvuye kwizirika, ngaho mvuye gushogora mwana wa, none ngeze no mu rugo n'utujumba nazanye mbuze aho nutekera. Ariko se wibye imyaka ikaba 10 ubu byatamye aho i Kigali nzi ngo haba ikirombe gicukura amafaranga, ukagenda ntiwibuke ko wasize. Reba n'inzu Rutwe aherutse kuza agafandafanda, nabuze n'ikintu nabuze n'irido yo gushyiraho, nabuze none n'agasafuriya nasizemo nako nsanze bagatwaye. Ariko mwana none ugeze aho kunyita amata koko, ugeze aho kunyita amata koko, nza n'inzara n'iki n'ibishanga mvuye kuhira, mvuye mu biti ngasanga n'isafuriya nasize bayitwaye. Abana bubu reba nk'ubu ndaje nsanga isafuriya barayitwaye, inzara iranca amazizi amara yandaye, ko nagutwise amezi 9 yose. Ukwezi kwa mbere nkahurwa ibitoki, iso turi kunywa kiriho mwana wa. Ukwezi kwa kabiri nkahurwa ibijumba, ubona ari byo bidutunze hano muri iki cyaro. Isa kambwira ati uraza kuba hute, ngasigara njya amashu yonyine n'intoryi mwana wa, nabyo avuye kubigura muri ka gasoko ko mumbura amazi. Ukwezi kwa gatatu inda yawe yaranzengereje, ariko nduka mpaga amara, dore ko n'ibiryo wari warabinkuyeho. Nuko nkahurwa noneho n'imyumbati n'igitoki, ngasigara ntunzwe n'amazi yari. Amezi 9 agera njye kukubyara, nzi ngo ndakubyara neza bambage mwana wa. Ariko aho uvukiye nkurera ukure, utaguze nugera i Kigali ugenda ubiyo koko. Ugenda ubiyo ngiyo wibagirwe nyoko.
ibi bikondora n'izinda nabyo mana mbura n'umesera mbura mana bya rwose ndamutse nkubonye rwose ubu ntabwo uzi ikintu byajyagukorera rwose mana ndumva nazama ngo niba ari amareso ngo niki ndumva biri gucikagurika uri kuvuga ngo iki aragiye se bate ko numva ntariko hewe ndabona bwabuze bugitera ariko narigeze ngo narigeze ngo uragiye ndi gushaka ngo bimwe bituma ngo amajwi ayunguruka ngo niba ari ukurongororoka cyakoze nanjye nyine niba nibuka ka karirimbo najyaga ndirimba kera urukumbuzi nyine rwari rumfashe ariko ubundi uko mba numva buri kanya uba uvuga nabi wivugisha nabi ngo ibiki n'ibiki umwangisha ngo warambyaye si ibyo nibyo uzajya witwaza uhora umbwira nabi reka nanjye jya umenya ko hano i Kigali nubwo mba mpari ngo hari ikirombe gicukura amafaranga ego ko nyagasani mirimo hano amafaranga turayabona ariko uko tuyabona niko agenda ibaze nawe uba uvuye guhinga mu murima wawe naho twebwe kurya ni ukuva ku munzani kuvoma ni ukujya kuri robine kugura ibuni imwe n'ijana urumva umunyu ni ukugura buri kamwe kose ariko mama wari uzi ko na tuwarete hari ahantu ugira bakakwishyuza gusa ntiwandenganya ejo bundi ndaje nzagutumeho nzagushakira umuntu uzaza kunsurira si ikibazo cy'amafaranga se ufite uretse nzabikemura mbirimo ndi gukora ndagukora budget it's okay mother it's okay good that's good it's good kabisa mother I will never forget you. I remember you. I love you so much, my mother. Nyine mother ntabwo bivuga mote mama bisobanura mama wambyaye nkunda cyane. Iyo ntekereje mama mba numva agatima kanjye gateye nubwo nyine wabazi ko namwanze ariko ni ukuri muhoza ku mutima. Hari akarimbo najyaga ndirimba kera ukuntu data yari yaradutaye yaje kuduta nyine akitahira tukiri batoya kuva njye nkivuka sinigeze mbona data wambyaye namenye ubwenge mbona mbana na mama gusa numva andi bana bahamagara ngo papa ari hehe ibyo ntumva abandi bana bahamagara papa ari hehe ibyo ntabyumva umutima wanjye kuva njye nkivuka sinigeze mbona data wambyaye namenye ubwenge mbona mbana na mama gusa mwumva abandi bana bahamagara ngo mama ari hehe ibyo ntabyumva umutima wanjye ukababara nanjye mbaza mama nti papa wambyaye aba hehe mama arasubiza ati papa wakubyaye yarapfuye kera mwana wanjye kera cyane ukiri muto. Oh my God, mama ndamukunda my mother ndamukunda rwose ariko reka nze nari mwibutse na peti ibyo nari nyibutse reka nze muhamagare numva uko ameze nshakisha uburyo ki naziyandayanda nkabishyira muri budget yo muri kuriya kwezi nkareba ko nazanyarukirayo ariko se mana ndaguma kwigungira ahangaha muri uru rugo kugeza ryari ko numva inzara iri kuntema amara ariko se numva bavuga kera nkiri inkumi nkiri mutoya
nkiri muto ngo nta ntore iganya ngo ahubwo gushaka ibisubizo bagize ink'izo kandi ntiyarangije urumva Tanzania se cya kibiriti kiri he inzara afite ariko se ahantu havuye biriya bihungu kiriya gihungu na kiriya gikobwa hasigaye icyobo kuva mu gitondo ntararya n'isafuriya ndasanga barayibye reka Tanzania yaraje naje mperera mu kondobera mperera mu ki kani yaraje najyaga numva bavuga ngo nta ntore iganya aho gushaka ibisubizo ubu se iki kibiriti kirakara simbizi rwose kangerageze ndebe ko utu tujumba napfa guhengekereza nkaba ubu ntari ikigaragenda nyongamanyo ngo ni inkumi yigize umusirimu yiyibagije haturuka n'ahava mana we abana uriya musore agenda agatuza yakareze yakagize nk'akadende gusa birahagarara we mana we se ndarya gute ko ndarya gute ndabona bikunze ndabona bikunze rwose hanze ndabona kwifata neza bitashyiraho ibijumba mana we nzarya koko abana mana we bagende abantu bibagirwe ko ndi nyina iki gitoki rero reka gishyiremo ndebe ko hari ikintu biramo hari i Kigali baratinanaje baragenda bigize inkumi bigize iki naho nyina ari gukubita intoki mu ziko ari gukubita intoki mu